None niba Abisirayeli, Abayuda, batari ubwoko bw'Imana bw'ukuri, muri make icyo tubashe kubona ni uko Abisirayeli bo mu Isezerano rya Kera batandukanye n'Abisirayeli dufite uyu munsi. Abo mu Isezerano rya Kera bari abantu Imana yagoragozaga ngo irebe ko izababyazamo ubwoko bukomeye buyubaha. Abo baratsinzwe. Abo dufite uyu munsi ni abantu bari aho gusa kuko b'Abisirayeli, ariko badafite icyo bahuriyeho n'Imana. Reka turebe Abisirayeli b'ukuri nk'uko Ibyanditswe Byera bigaragaza, nk'uko Pawulo ndetse na bagenzi be b'intumwa babigaragaje. Mu Bagalati igice cya 3 umurongo 29 haranditse ngo: "Ubwo muri aba Kirisito, muri urubyaro rwa Aburahamu, muri n'abaragwa nk'uko byasezeranijwe." Ubwo muri aba Kirisito, aya magambo arabwirwa bake? Abagalatiya. Ni abanyamahanga, ntabwo ari Abisirayeli, ntabwo ari Abayuda, ariko barabwirwa ngo: "Ubwo muri aba Kirisito, muri n'abaragwa nk'uko byasezeranijwe, muri n'urubyaro rwa Aburahamu." Mu Kirisito, aho uri hose, ujye umenya ko uri urubyaro rwa Aburahamu. Niba uguma mu byizerwa, niba ugumamo, niba ukunda Imana, niba uyubaha, niba Imana ariyo mugabane wawe, uri umwana wa Aburahamu, uri n'umuragwa. Uzaraganwa na Isaka, uzaraganwa na Yakobo, uzahabwa umurage wari waragenewe Abisirayeli. Mu gitabo, mu rwandiko Pawulo yandikiye Abanyaroma, abaranditse ngo mu gice cya 28 na 29 ngo: "Kuko ugaragara ko ari Umuyuda atari we Muyuda nyakuri, kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ugukebwa nyakuri; ahubwo Umuyuda wo mu mutima niwe Muyuda, kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uk'umubiri niko gukebwa nyakuri." Hano baragaragaza ko Umuyuda atari uwo ku mubiri, ahubwo ni uwo ku mutima, wundi wubaha Imana. Rero ni ibyo ngibyo. Abayuda ni twe, Abayuda bemerwa n'Imana ni twe twemeye Imana gusa. Wibuke amagambo Pawulo yavuze ko nitutubaha Imana natwe tuzagira gute? Tuzajugunywa. Ariko Imana ishoboze Abakristo banyumva kugira ngo tube abo Imana ishaka, dusohoze ibyo Imana idushakaho, tube abahagarara mu mwanya ukwiriye, dusohoze ibyo Imana yifuzaga muri Aburahamu, duhinduke umuryango ukomeye wubaha Imana, kugira ngo abo mu isi bige kubaha ababitwigiyeho.